Nkingi mwene Mwamba, mwambara rubasha, shinga ushingire nshugure ko y'inkwesi ugahita ungere wiheme, shaka ingimbi zijye mu jisho, shaka abengizi benga nyinshi, maze dutarame tuvune sambwe, ngutereke intago nyiramabondo. Nucurura ibiva umuzingo, nudashima nshaka izindi. Nucurura uce ku mayange, nanjye dawe nditeguye, sinagenda utamama. Sinzi bwa butwari bwawe bwaguteye kwanga icyavo, kandi bene cyo bakita icyabo ngo nticyabava mu nzara. Inzara niwe wayitinyaga, agatanda urakambuka inanga ikwima izo nkomuti. Sha wambe w'indasa, ndi mwene so Masasu. Si ibyo gusa, ingendo nyinshi kwa bukunzi, ugenda ntawe ukugendera, inanga hirya imirishyo hino, bukiye uhindura ibyicaro, usanga pe rucika ruhunguhungu nta kuvunika, kandi abandi bari gukuramo ngo nta nihaho baguha. Dawe kumwubatsa aba mwarimu, intabwa zibura urutambiro, gataziro birato gahinduka birimbo, dusurwa nta gisibya, dusaruraho tutabibye. Nanjye nkungamo ntisesa mwene gutumisha se. Dawe, niki cyaguteye kwanga icyavu, kandi bene cyo bakita icyabo ngo nticyabava mu nzara? Urya munsi sinkusimbuka, usanga mawe mu kirambu, ukinga urugi ngo ruce imana, imanza zandiwe mu muhezo, wanzura kwanga icyabo. Tuziga impumbya, twenda impuzu, dukinga iyacu rutabwa toye no gutaha, ngo dutambike umucyamo, dukebera urukere rw'uwatambitse, twambutse gakombe ihomba bene yo. Yo umukunzi wacu wazindutse kare kare mu nkoko, asuhuza nta gisubizwa, asanzwe nta n'isazi, asezera iyo ndaro ati: "Dawe uzabahira uwahaze bo guhomberwa." Abandi bati: "Bazagwa ishyanga, ishyano ryange rihambwe, imbehe yabo yubame." Ngayo nguko, turakebera twenda amayaga muri Busozo, dufata kimeza cy'u Rwanda kimwe kimena ibyari mu mbere, w'umusaza asinda taso, niyo mukobwa atera irongorwa mu kaka acira inkonda. Ngo iby'iki cyanya si iby'i Rwanda, ngo uwakigenze ntiyagishoje, ngo n'uwagishoje yarashaje koko se, ariko nibyo. Ubwo turashira bishyira kera, dukora inkera ngo tujijishe mwe batera abandi basimba, ngo uburiye hamwe abonera ahandi. Ayirokata sinakubwira, ubwo igitaramo kiburutana iby'urugendo bijya ku ruhande. Burya inzira ni yayandi, ndetse ribaruwa riraye, kandi ntawibara nk'umuti waribonye. Nyakubyara ari umujiji, atera intero tuyikiriza, tumuta mu ngobyi sinjye wahera. Tuba dutashye umutima Rwanda, vuga ati umutima Rwanda Kigali sha. Niko guhingukira mu rwuri rw'ishovari za kizungu, zimwe zihinda nko mu muhingo, bakazihekesha nk'ipunda. Ngayo nguko, muri gakondo y'abasirimu bavuga neza bati: "Murangire HCR yiga ibyo bahabwa itende, kuko ikode batari kwiye." Ngaho ubwo dukebereye umucyama w'Ubwanacyambwe kwa Gihanga, turaharenga twenda ku icucyo ry'amase y'inka z'igasabo, tuba rubanda muri rubanda, maze rubanda bagira ayabo baduha akato, baratunena ngo tutabanduza ubwo buturage. Basha ubwo turazonga inshuro zirindwi. Burya amahanga si amahaho, aho bahaha n'ayo kwiriye bagahaha kamwe ko kwenyegeza, ibyaho biraducana. Burya akamenyero yenze nyina umutsima, kumbe wa mu gapfunsi, tugakisimba nk'abava kungwe, dukora ikosi nk'abakomanda, amasengesho atazasozwa, Kigali ngari tubera umugani. Ibihe bitandatu mu ikodwa buri kwezi, dawe ahora atanahora hakaba induru, tuba 40 mu rutoki, tuba dutashye ku muhanda. Nyir'ubushake nta bushobozi, niko gushinga bizinesi itanashinga ngo bizagwire. Tuba abasirimu muri rusange, tujya ku mubare nk'abarejima, ariko urugendo rwari rukomeje, maze ducumbika mu Ruhanga, twiga ishuri rya Gihanga, nsenga Imana irahatuvana, maze ubwo dawakira amahoro ya buri kwezi nk'ibihe bibiri, tuba nk'abatuye muri gakondo. Hashize iminsi ngo nyir'ikirambi iti: "Murarambye, muve mu byanjye." Nyamara shenge byari hafi ngo ayo mashuri abe amashuri, maze umukino ugere finale. Hashimwe rugira byose utarashimye ko tugwa ishyanga ngo dutaramirwe twashyinguwe, ahubwo dutaramirwe twashyingiye. Ahi, dore ikiraro kiranihira, inyambo iwacu zogeye, inkwano ni uruhura, inka zanyu nizo kuruhuha. Ibitambambuga bitaranye bigaca ku bugiko y'umukecuru, abandi bagata inkonda, ariko iwacu ntihabirungu. Se nkingi uhweje amaso, warabibonye cyangwa wanga icyavu, cyangwa byahuye nkabihwanye nta ruhare wabigizemo? Agahwa gahanda gahandurwa n'akandi, ni iki cyadukanga kandi dawe ahandura adahanda? Kandi niyo Satani aguhanze, dawe ahuhaho, maze iminsi ikicuma. Kananzure ntazimura, ibyiza n'iby'inzagihe, Nkingi mwene Mwamba ahorana impagarike n'ubugingo.